Navugaga nti Rayon Sports ejo yakoze imyitozo. Mu bakinnyi bakoze imyitozo harimo umukinnyi mushya witwa Aziz Bassane. Ni umukinnyi wakinaga muri Koto Sport do Garoua. Akaba yaranyuze no mu ikipe ya Nantes. Uno muhungu ni umuwinga, ni umukinnyi ukira ku ruhande. Abareyo barebye imyitozo ku munsi w'ejo ngo baramushimye, arakubita utudiribure twinshi cyane, afashe hasi, ni mugufi cyane. Mu myitozo yahahuriye na ba bakinnyi b'aba Senegale, urumva hari uwitwa Fall Nganye yari yaravunwe, yari yagize akabazo k'imuntu ariko ejo yagarutse mu myitozo arakora, na wa mudefenseri wundi. Abakinnyi rero umugabone niwe amakuru ari uko ari ugomba gusubira mu gihugu cy'iwabo, kuko ntabwo urwego rwe rwigeze rushimwa n'umutoza Robertinho. Ariko uyu mwana we ni ikibazo kigiye gusabaraza guhita bamusinyisha. Uyu witwa Aziz Bassane. Muri Koto Sport ku munsi w'ejo mwabigarukagaho, Kanyiza uvuga imibare ye. We na biganira umuvuga mutinde yatsinze ibitego bigera ku 10 atanga assist 12. Izo statistique rero muri champion mu gihugu cya Cameroon mu ikipe yabaye ya gatatu, ntabwo ntekereza yuko niba ari no kumugerageza Rayon Sports cyo geragezwa ritsindwa rwose. Biganire ejo wageze mu nzove. Ni umusore usa na Crepediata. Azi ko ari byo. Kadiata nakibutse. Eh, uramwibuka Kadiata yambara 15. Cyo mu rusho ni tayi gusa. Yambara 15 muri Senegal. Yari 15. Sakira mu France harya. Mu France mu champion mu France muri Monaco ngira ngo. Barasa cyane. So uyu muhungu rero Hitimana aragerageje kugarukaho gato cyane kuri yo polisi wavugaga yagiye mu bipengere bibiri, Hitimana bigarutseho. Icyo wamenya cyo nuko yagiye nta munyamakuru, bivuze ngo nta update tuzajya tubona. Ibyo birahagije, abantu bazasubiza inyuma rwose, abantu bazajya bakurikiye wowe y'abanyamakuru twabineze. Kanyizo oya, Kanyizo niwe waruvuze, tubwire kuri Reyo. Kanyizo niwe waruvuze ngo niyanta ngo natubwire uko bagiye. Bagiye ejo saa tanu banagezeyo, abandi bahagurutse mu rukerera banyuma. Nta mukinnyi wagiye nyuma, abakinnyi bose bagiye icyarimwe. So iyi ni Rayon Sports ngira ngo aba ni abakoze ejo hano ni mu nzove ejo. Ahubwo yari yabanje bona yari ariyo yesho, hariyo bari babanje mu kanya. Ejo rero nagezeho kugira ngo njye kureba uyu muhungu bita Aziz Kuranyi Bassane. Ni umuhungu navuga ko nkurikije uko namubonye ku munsi w'ejo, ni umuhungu amakuru nkesha bamwe mu bantu muri Rayon Sports, mu bayobozi bo muri Rayon bambwiye ko buriya yakoze urugendo rw'amasaha 28 mu modoka ava mu cyaro cya Cameroon, akomoka mu majyaruguru ya Cameroon. Kuva mu majyaruguru ya Cameroon umanuka ukagera Douala aho yafatiye indege, na masaha 28 yakoresheje umunsi ahita afata indege. Nabwo indege yafashe ya mu gitondo agera i Kigali nabwo ninjoro. Mu yandi magambo bambwiye ko umukinnyi ashobora kuba yarakoresheje hagati y'amasaha 36 na 40 mu modoka. Imodoka n'indege. So ageze i Kigali ku munsi w'ejo, n'ubundi Rayon Sports niyo imucumbikiye araryama, maze kuryama ije imodoka iramufata imujyana mu myitozo kimwe n'abandi. Uko namubonye rero nabonye umuhungu akantu ka fatigue karimo, ariko icyo nabonye ntarenze ingohe. N'abareyo bari bahari barabibonye, twari turi kumwe na Ngabo Robin, twari turi kumwe na Sami Manishimwe kuri Keti Radio, twari turi kumwe numva aribo banyamakuru bari bahari, uwo Ngabo n'umuvugizi Claude Mawinemana perezida ari ahari, n'abandi bakunze bareyo. Icyo naguhamiriza cyo nabonye ni ikihe, uyu muhungu ni muzima azafasha Rayon cyane. Nta nubwo ari gahoro cyane, ndakubwira ikintu Aziz Bassane, ubwira ikintu yihariye abandi bawinga ba Rayon Sports badafite bose. Umuvuduko aranyanyagira, wabona ko yaje inyuma y'abandi, abandi baratangiye imyitozo cyane, yaje inyuma abandi baratangiye imyitozo baramusize hafi ukwezi kurashize. Ariko hari imyitozo preparatory wa Rayon ya Munya South Africa bahereyeho
yo gukora box to box donc na kantu ko kwiruka ku muvuduko mujya kwizamu donc murajya kwizamu muri bwo mujye kurindi zamu ariko noneho hari umuvuduko muri bugendereho kugeramo hagati hakaba nundi muri bugendereho kugera kurindi zamu babikoze iminota 15 iminota 15 yose yarayikoze kandi agenda mu bambere ibazo umuntu naniwe kandi arayikora bageze mu kaje mu tuje dutandukanye ubona ntabwo ari gukora cyane kubera ko kantu kagaragaraga ariko umwe mu bakinyi bariyo twaganire bambwe baturiya muntu uriya muntu azadufasha cyane ku buryo baruni bavuze bati atiris turabona ko nonoho Lyon Sport ishobora kuba yatuboneye umuntu ushobora kuba yadufasha no kuvuga ngo one icyo ni cyambere yakoze mpita mbona ko ashobora kuba koko ari umukinnyi icyakabiri n'umukinnyi utera mu izamu cyane muri exercice bagerageje gukora standukanye ndavuga bakikinnya makipe atatu nyuma gukina makipe atatu bavaho bakajya bakoranamo bagatera mu izamu exercice ya nyuma yakoze ni Robertinho wayiteretseho kimwe yayikoranye n'abandi ukabona bara warayitera rimwe na rimwe ikamurusha imbaraga kubera ko harimo akantu kafata igikindi gihe akayikubita ukabona irafashe nyuma Robertinho aza kumufata wenyine amufatana na mwataka w'umusenegali Hitimana aragarutseho namenye kuri ya mwataka w'umusenegali yarasinye buriyo umwaka umwe kimwe na wa mudefanseri basinye umwaka umwe bari gusinya deza ariko Lyon Sport haba ikibazo cya kikofi cy'amadolari kikofi Lyon Sport ibahitishamo kubasinyisha umwaka umwe sinzi nimba rireyo yagize ikibazo cy'amikoro sinzi niba ari Lyon Sport yagize akantu kae ni kawuda ibikangaho iravuga ngo aba bantu tubaha imyaka ibiri ko bya bibazo nk'uyu mwataka namenye ko Lyon Sport yamuguze ibizi ko afite imvune bamuguze babizi ko afite imvune ndetse banamugura dokiteri wamwitagaho arababwira ngo umuntu birasaba ko mugomba kumutegereza yewe na Robertinho ejo ngabone wambwira arambwira ati na Robertinho yabwiye ubuyobozi bwa Real ababwira ngo mureke umuntu agenda za buhoro ntimumwihutishe mumureke agenda za buhoro kuko ntabwo arakira abandi barakoresha godi agakoresha Amerikare kugira ngo umve ko afite ako kantu no kwiruka ubona agenda nonagira ubona hari ukuntu agenda anonagira ariko umudefanseri ntabwo wajije umudefanseri ngo uvuge ngo ni mwiza cyangwa si mwiza atarakina match kuko uburyo bakinagamo ni uburyo nyine bwo guhererekanya bisanzwe gukina nka demarcage kimwe n'uyu mwataka gusa icyo nabonye kuri uyu mwataka afite icyo bite mikwacyo baro kuyikubita arayikubita kabisa kubita ni nawe sinanatinya kuvuga ko ari umuntu reka numve muri reyo sinanatinya kuvuga ko muri ari mu bantu bafite amashoti akomeye aremereye kubita cyane mitambike ejo arayikubise yarayimanyaguye kabisa ariko ukabona afite akantu ka kantu k'imvune ukabona ntago yire kuri ijana ku ijana uretse no kwirekura ukabona afite makantu ko ku agenda buhoro agenda gashye agenda buhoro ntabwo yihuta cyane so rero Robertinho aza kumukoresha imyitozo nyuma we na kuranye yabiye gutsindisha amaguru yabiye guteresha umutwe barabikora nkabona Robertinho arimo kugenda ya pressia buryo barimo kugenda abyitwaramo so uyu munsi navuganye n'umwe mu bantu muri Lyon Sport umwe mu bayoboza ambwira ko barakomeza imyitozo bakunze ba Lyon Sport ku munsi w'ejo bari bahari ku bwinshi bivuze ngo n'ubundi baza gukomeza kugira ngo bakomeze kureba namenye ko uyu basane bazamukonfirima hagati yo kuwa gatanu no kuwa kane bamaze kumenya ritima ariho urumva nubwo bamvuze bati hari udukarita afite ariko ntibaramubona neza sample ngo bavuge bati tugomba kumuha konta bakeneye kumureba hagati iminsi itatu nine kugira ngo barebe uko bahagaze ariko ari umukinnyi uvuze ngo ugiye kureba amakarita afite amakarita menshi kuko ubona ko hari ibyo mpamya neza yazarusha hacu hari ibyo arusha hacu Lyon Sport ko ari ifite umuco wo kugikoresha test medical abakinnyi mbere yuko basinya byaje kugenda bite oya namenye ko bamuguze babizi ko afunitse uramenye Senegal niko bambwiye ejo cyangwa nuko na docteur atari bambwiye ejo sinzi niba ibyo nabibwiye na numuvugizi wa Lyon Sport Ngabo Robin aho kavune ariko ntago ari imvune ikanganye oya nabwika ariko ntago yakiniraho ntabwo amaze gukira ntabwo yakina buriya ntabwo yajya muri duweli afite ikibazo ku kuguru niba ari mu ivi niba ari ndumva ari mu ivi ariko ngira ngo niba ari ivi niba ari iki ngeze abakinnyi 27 makumyabiri na batandatu barimo
abanyezamu bagomba kuba ari batatu bo uko byagenda ku batatu yego batatu nubone bari bari gukora umborenga bane batanu kabange batandatu serumogo barindwi bugingo umunani ganijuru icyenda Nsabimana Aimable icumi Umar Nyenge cumi n'umwe mu Senegal wundi wo muri Ajax yego cumi na babiri Roger cumi na batatu Master cumi na bane Majariwa cumi na batanu Sefu cumi na batandatu Richard cumi na barindwi Kevin cumi n'umunani Fisto cumi n'icyenda Haruna makumyabiri Haji makumyabiri n'umwe Bari makumyabiri na babiri Elenga makumyabiri na batatu uyu nguyu makumyabiri na bane Falinganye makumyabiri na batanu Papley makumyabiri na batandatu n'umunyamari w'umwana Bagayoko makumyabiri na batandatu Fisto amaze nabo rifite abakinnyi makumyabiri na batandatu makumyabiri na batandatu kutongeho makumyabiri na batandatu ntabwo makumyabiri na batandatu ariko nibyo kuko numva wampeti bita bavanye muri tsinda batsinde azakina nk'umujiniyoro ntabwo si n'abajiniyoro na ba Jesus ntabwo twabavuze abitwa ba Siriye bafite abana bane bazamuye wanabonye ari benshi abana babo bafite abonye ari benshi kandi mbona ni beza bivuga ngo squad ya 34 ushyiramo abana ngo tutu nabane se abashakira lisansi wahita tunabane ntabwo bisho arabazajya bakina nk'abajiniyoro ikindi ingabo yambwiye yarambwiye ati buriya amakipe nka za vizio makipe akizamuka ashaka abakinnyi bato beza bati baramutse bateye intambwe bakaza muri Rayon Sports yabatiza bari abana bati n'abandi bakinnyi batandukanye kindi buri ugira ngo Rayon Sports amakipe aramutse yegere nka za vizio n'andi makipe bakajya gutira kanamugire rero ugira ngo bamubima kuko ruje ntateze kuzakina eh harumbwira na Rudasingwa Prince ngo twamwibagiwe eh na Rudasingwa Prince ubone 2027 Rudasingwa Prince azakina Prince sinzi ko azajya kuri ntuza kuri liste Prince azaza Kongo azamara igihe kinini ntabwo uko numvise ntabwo azajya kuri liste hari sans bazamushakira baramwerekanyeje ubundi nabonye cumbagira rwose nawe bashaka kumuha yarabazwe rwose azamara igihe kinini cyane ngo ako nabo baramwerekanye buri hano umukinyi wabo ba consider sagize numwe akumwe sigaranye baramwerekanye je suis ici baramwerekanye ahubwo match ye gutangira ise azamuka nyine aza kwica mu bafana ari je n'inyuma yange rwose ubwo ni umukinyi wabo rero makumyabiri na barindwi namenye ko bashobora kuba bafunze makuru na nkesha umuvugizi yambwiye ko nta gihindutse bashobora kuba barateretse akadomo umuntu bita Basane nababera mwiza n'umuntu bita uno mwataka uno Fari yakaba mwiza bazahita batereka akadomo Rayon Sports ahubwo hagasigara ikibazo kibaza ngo ese bazahitamo abanyamahanga umunani gute mu gihe shampiyona yakwemezwa ko ari umunani kubera iki ahantu uruzingi uruhazi ukuntu byoroshye santa ntabwo duzi uzi ukuntu biremereye abana bapanga reganga abazamu babiri b'abanyamahanga aho yazajya akinisha umwe nyine undi rero w'umunyarwanda namubonye Ive ari kure cyane bampeti bazamu ari kure pe eh harya ni umunani muri mu bakinnyi bose umunani ashaka ko umunani muri squad yose ko bizica ibintu eh bashaka umunani muri squad yose nkurikije uko nabonye uriya ejo maze makari kubakoresha uyu mwana ntabwo araza ni namuto ni namuto ni muremure afite taye urabona ko azavamo umuzamu ariko kunareshya asumba na kadimirega ariko uburyo nabonye mu myitozo bakoreshaga wabonaga ko ntabwo aragera ku cyari muto naragera none byo bavuye uretse kuba ngo Rayon Sports nka equipe nkuru ni equipe ntoya nta yarakinira muri n'ase wundi wabuga ni yararishye yarari deuxième division muri Heroes ni muto cyane ni mutoya cyane niyo mpamvu rero Rayon Sports ntibigutungure bibaye ngombwa ko mu mibare abazamu babiri bagomba kuzajya bahaguruka b'abanyamahanga kuko uyu mwana ntabwo ari kuri calibre yo kuba yaza yakina kumurikije uko namubonye rwose ashobora kujya mu izamu rya Rayon Sports akahava muri stade abafana bamukarabye naho umupira agahita awuzinukwa kuko nabonye ari kure y'abandi ari kure y'abandi bazamu niyo mpamvu mu munani wa Rayon Sports bugomba kubabara b'abakinnyi babiri b'abazamu abandi batandatu bakaba ari abandi batandatu ukababara ukababarira imbere tubapange papange kubera ko urumva niba ufite abazamu babiri muri defense harimo umwe uno Umar Nyenge ubwo muri Ajax wafatamo umwe n'umwe wafata ariko wibeke ngo mitima yavuyemo biragusaba naho babiri none urafata Aimable Nande Aimable Nuri yaba ari gukina na undi arava he
undi rero bakabange baza cyangwa kabange ukamushyira muri axe oya navuga wenda tu demo 11 kuri wunda abanyamahanga bose bazajyamo bare mu ronde kabange no busiyo muri axe buryo abandi bakaba bari mu kuri kuri ntuza kuri benshi ariko bata munani babanzamo kabange na master wafata nde ninde mweza muri axe nafata kabange ako na boss nge nafata master afi so umukinyi umwe yavuye muri club yarakinaga muri axe ayitwaye sezo yose ubwo rero undamaze ubwo bivuze mu munyamahanga umwe yavamo agasigara mundu kirana na imavu chisto mwana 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 umari nyingi ugo wabaye batatu bazamu babiri mazimakana haza kurele yuku wangwa janyuri ya mwana mchibuka kwa shwa kujeo machu muzama ya hura ni chibaza kashira mwana mwana gaitangi chibuka burundu nabugara ajira kurugwe yiku tujiza batatu ugo wangu wabaye batatu uchiri mwri axe commerce madiani hagomba kubarimo jeo kumbi wana majari wa dita ya hagomba kuchiri babaye bane hakaza mwini madiani ishara gomba kubari kumunani seri shara rwaye iki yavunitse imbere yavunitse imbere ya Rayon Sports day yavunitse iki ntabwo nzi ikintu rishara kuko nabonye ari no gucumbagira ngiye rwose yavunitse iki kanyuze simbizi ariko fatiria ejo barabimishe tangaza ubwo wasanga ubizi barabimishe ariko sinzi ibindi numvishije njye nzi amakuru y'imvune gusa nta sinzi imvune imeze gute se yiki njye nzi ko ngo yavunitse mu myitozo imbere ya Rayon Sports day ibivuga se ko ari ibintu nabwo ngo yanyweye bikamugira ingaruka ubyo urabize anwa ngo hari ibintu yanyweye bimugiraho ingaruka byo kunywa nyakunywa wasi umusinzi ntabwo anywa inzoka sinzi niba ari iki yanyweye niba ari iki cyamugizeho ingaruka ibyo by'imvune nibyo ntarinzi rero imvune yivunikiye kanyezo mbese ibyo bintu yamuhaze yarayikinnye neza ziri make zose make bari kwa gatatu yavunikiye mu mitozo kwa kane se urumva nta makuru nagiye mfata ndahagazeho nyine tubwire ibyo bintu yabinyweye mu ruhe rwego kwiyahura yararimo wowe bisanzwe kunywa nkuko wanywa icyayi kikakubirindura ibintu by'abakinyizi ntubizi wowe ibyo bintu wibijyamo rwose winjyana mu bintu nanjye nta makuru ndahagaze igicerero wowe none kanyiza guhaye amakuru imvune isu yemera se oh yanjye navuga nanjye none numvise nanjye rero numvise ko yo kuvunika yavunikiye mu myitozo kerekane bari mu myitozo ngo ni mu myitozo niko numvise nibyo numvise ariko ejo nashatse kumenya ariko mbona barimo bara bona ntibashaka kuyampaho ndavuga ntacyo batwaye ni shara rwaye iki komeza katugeze kuri warugeze kuri majari w'abane batanu nde ishari ishari wa munana zawe cyangwa uramwe rimena oya ariko ikibazo ni ya system yande iyi umutaramu witwa Robert nshaka kuzakinisha abakaseri babiri se Robert nyine kinisha abakaseri babiri cyangwa abamiri offensive babiri akora gukisha abakaseri babiri nabonye aki yakije ntuza uyu majari wa na safe kuri match ya su ya su ya Rio de Janeiro ubwo maze ntuza ntarimo rero Rishari bigenze gutyo ubwo ntago Rishari yabarimo ubwo tubanga babaye bane umurongo w'imbere n'umurongo w'imbere niba abanyamanga bose n'undi ntago bahita buzira ahubwo direct hoya babasigaye umwe tuvuga wenda erenga gaca kurandira umwe urundi gaca uyu munya Cameroon basane hakata kandi uyu munya Senegal batatu hata ku munya Senegal barindwi ariko ubwo bivuze ko ba play bite yaje kuri bench akaba yaza nka mu Ramplas umuna ariko umunani ba play yakozwe umunani wabuzuye w'umunani bare wamushyize bare wamushyize ariko nta kibita zazo bare ko ari moto moto nta kibita zazo ngo nacyo kintu cy'abanyamahanga bare ari mu mwaka we wanyuma arimo arashaka amasezerano bare ni moto moto nawe igitego yatsinze Jamus ejo bundi yari ibintu uyu muntu umwana ari moto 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 ntago wamusiga hita imana bivuze ngo Rayon Sports ikintu gishoboka hagati y'umuntu bita Rishari na Paplay na Paplay ubundi aho niho ruzingiye hita moya atayenda no muri bari abataka bare nuri ya mwataka umwe azajya ajya hanze umwe azajya ajya mu Senegal simuzi uko kina wenda sindabona n'umwitoze n'umwe wa icyo nabonye arashota ariko ibindi nta ibindi arasa nkusa imbaraga kuri aba bara afite akantu bara aramurusha imbaraga ya bare ni imbogo agira wa create itabo harakina agenda bare we ni imbogo ngo nahuje ahuje akantu na nahise no kurata ariko hakaza abadafasi bare we ni imbogo ntago yajya hanze ntago bishoboka buri iyo nkurikije uko namubonye pa raporo yo mwataka so ni imyitozo rero bakoze ku munsi wejo irangira gutyo hanyuma uyu munsi barakomeza bivuze ngo icyo nabonye nibamara kumenyerana umutoza agafatisha Rayon Sports izatanga akazi cya kabiri buriya nshaka kureba ngiye umukinnyi burya simwemera mu myitozo mba nshaka kureba umuntu muri match buriya niho nshaka kurebera abakinnyi kanyizo nibwo nzahita nkubwira ngahita nkubwira uyu nguyu Sava uyu nguyu harimo Katena ariko uyu muntu wo ku mpande nabakundira bigakunda Basane Elanga nawe bigakunda
ko wakileti iri hasi cyane niho ufite ikibazo ishare ngo rwaye igifu igifu cyangwa cyangwa ngarana mucyacitse hari ibintu yanyweye harimo ukuntu hari ibintu yanyweye sibyo kuno sibyo kunwa oya ariko umuntu ufite amakuru nanye ndabizita imana ubwo nuko nanze kubyinjamo ngo mimenye wari ni Burundi nta nubwo ari mu Rwanda eh umfite hari kibazo hari bo hari ibintu yanyweye hari ibintu yanyweye nyuma ya match ya muhazi sinzi ibyo ari byo bimugiraho ikibazo munda nibyo rero ntazo urumva abayise bibise binahura nibyo urumva ko ibyo mvune nibyo ntabihari iyo barwaye igifu igifungo cyangwa ntabihari ngo baranambwiye ngo mubagaranga ibyo mvune nibyo ntabihari yahise agi Burundi narambwiye ati ngo ntabwo akunda kurya igifu cyacika se ko adakunda kurya yahise agi Burundi ariko ntacyo bitwaye kuko Rayon Sports ifite kuri uwo mwanya hari abakene bamuhire Kevin baruzuye ba Haruna Niyonzima barahari ba Fisto barahari uriya amaze kumusimbura nta numwibuka aho bari nabe ntungwa yanyoye bande barahari bakinyi batandukanye barahari nivuza azarwa ni umwanya ariko kubanzamo biragoye uyu muntu abwiye amakuru ari yazi kuko Robertinho nabivuze mbere bihita binaba Robertinho akunda bakaseri babiri tipike Sefu na Majariwa niko bazajya bakina muhire Kevin afite amahirwe yo gukina imbere yabo nta gihinduka niba atari muhire Kevin ubwo ni Haruna ariko babiri bafite umwanya uhoraho muri Simba kinisha Kanuti na Ngoma dishare ngo ntako niba Kanuti yamwicaze muzami hajya akunda kurya ibiryo ntabwo abikunda eh ntabwo akunda kurya ibas gifukire cyagize ibibazo mu kintu tarya n'indi kintu ariko dishare ntubona ari muzima tanga pangua niyo niyo wazana muri friendly bakinye niyo wazana Pep Guardiola namubonyura muri friendly niyo wazana Klopp niyo uzukuna meze kameze nka Wijnaldum batayitaka urabona ko nakuntu kwa Wijnaldum uretse no kwitakaza kuyambura kandi rwo impression nyimo yose itima mbega ubwo uko naramuka baye muzima hari ntago ntibishoboka rishare papure ku kipe ishobora kuzamuremerera ahubwo nti nige kuko ako kana kuko uyu nguri rishare afite abantu menshi kurusha rwose niba ari pressure muri mu mikino ya gicuti Rayon Sports kinyi mu bakinyi batigeze bafasha rero cyane papure yarimo papure yarimo season yes ariko ubwo turi kuvuga nyine bihari wenda muri champion muri competition bishobora kuzaba bishobora kuzaba mwiza birashoboka ko umuntu ariko muri pre-season nta kintu tubonye muri 11 bareyo kanyizo 11 bareyo bizarangira ari bo bagiye mu nkurikije uko maze kubitegereza nabe jo nabonye izamu ryariyo ni Kadim Ndiaye ndabizi ko ntari byumve kimwe n'abafana bareyo ariko nge ndabizi kandi rero bamaze igihe bakinisha mu Kadim Ndiaye ni uzakina ntiyazakina pasi kuko Ndiaye hari ibintu byinshi arusha pasi kabiri yariyo ni Womba Bebe gatatu ni Bugingo Hakim kane na gatanu ni Ramosi na Ngao Mari Nyinge Nyinge aho turebere rwose Mediane yariyo wandi yasubiye yose mushye aracyari ahari nawe yarakoze nawe bamuhaye kontra ariko kazungu uwitwa Sergio Ramos meze neza cyane eh Mabure na ntuza siyo mpamvu dushaka abanyamahanga benshi ariko uwitwa Mabure nawe ura nawe ngo agira defo eh Mabure ni bari na Mabure na Mabure ni umuhanga ariko ngo agira utudefo ura nawe ngo hari match zimwe na zimwe ngo adakanira ahangwe kutazikina akaba atwenda sinzi kina eh ngo ratoranye nawe iyo ni defo ikomeye Mabure nsaba Imana ubutumwa bukugereho ni buto Mabure match ntutoratoranye we ntago kina zose kina match zose ni uzikanire ariko muribuka ko kandi umva aho Mari Nyenge ni ugomba kuku kubayobora ugomba kubayobora n'ubu ya Rwanda nibyo nibyo mwibuke ko nubwo rugamba nyine rwada ariko rutemerwa ariko umudefenseur mushya wa Rayon ntagiye kinini naragira hano nigeze kubabwira nti impamvu akamenye ko akina azami ifite abamediateri babiri bashya bituma na match ya peri batazayikina Diakite na Samake ko taramonye umwanya uhagije coach araba ntabwo abizeye Nsabimana afite amahirwe yo gutangira shampiyona kuko umudefenseur wundi ni mushya Nyenge yaje mbere yakina imikino ya gicuti yarakomera ariko namara kumenyera biragoye so urumva Mediane namara kumenyera uyu mushya waje nyuma we na Nyenge niho zakina ema bora kicara se no nkubwira akantu se koroshye na Nyenge yafatishije abadefenseur bombi Rayon Sports ifite babasenga ema bora arakomeye ema bora arakomeye nanye nabyemera kandi nge mbizi twe gushukwa n'ikintu ngo umuntu ngo avuye hanze ndabizi neza ko Emabure Emabure ari kiretse yavunitse Emabure yavunitse nabyanditse kuri Alex ariko Emabure sinzongera gukura arabarusha ntabonye urumva noneho umukinyi ngo yaje ngo akomeye ya urumva yitema icyo ngiye kukirinda cyane Mediane uyu muwinga sinigeze nshaka no kumva ibyo wa Rayon Sports waje azizi basane sinzi igitangaza oya uzamwirebera kuko niba uzanye umwataka uvuye muri gaba agahita agenda
no Senegal akabashidikanwa ho gusa urumva urumva yitima ntago nyishaka abakinyi baza mu Rwanda sire yo gusa baza mu Rwanda bazasigara nabo kuri mikoro mu kibuga ntakigenda ndashaka uzi yande nkuba abantu barambwira ati umuntu wabonye Yakubu Issa mu defense ya police mwana mata bya mavuta nkwibwirira kandi se defense muremure nge mvugiye aha muzangarukira sezi zarangira Yakubu atari gukina kubera numu Stefan Seri wa kawaida usanzwe mwimuremereza ngo mugire umuntu dasa surira twabonye kirase eh hey. Si si n'umuntu ari we na Samuel ndura kinye neza ni Isa Yakubu no Isa Yakubu ubwo nyine ni cyo gica cyambere cyaramugoye uziko turabitandukanye anta Isa kinye neza pe Isa Yakubu sanzwe muzi kwangajuma zose zaxe ya police ari ndize Samuel nyine usanzwe muzi Yakubu ako nago kinye neza ndamuzi muri stade mariyo tuvugira kuri match twabonye jo muzi tuvugira kuri match twabonye ira karita Isa Yakubu uriya mu ya mbere 1 no mu communicateur mwiza icyo nicyo cyonyine mashami ya mutoriye muri ya match none se ariko ifite umuntu wagwa 90 nge numukaseri umwe yitima ni maja ni maja ariko mwarimu nabivuze ataraza arangije abishyira mu bikorwa akinisha babiri umwe yitima simbi bako ryo nshaka Robert yakinisha bakaseri babiri tipiki ubwo nawe yabafite cyane muri Simba yahoraga ari nge rero uko nakina yitima nabivuze atarava muri Brazil nge natoresha maja majari wa 6 umunani umunani nkakira Richard ari muzima ari muzima 10 waza Haruna sorry Runi urumva uruhande rumwe Elenga Kang yitwa Elenga yitwa Elenga Kang urundi ruhande Basane kwikenda ni Bare Haruna niyo nzimasi nirengagije kwa hari kuri bench dakika ya 75 75 Fabregas ingia na wafisto wazo kunda wafisto ni utangira kuri maja za pera za njere kuri chona panga iti mana Haruna kuri za pera za javanza mbiti njere kuri chona panga kuri Robert Nyonzi majari wako mba kuchinu mnani sefu katandatu kuri Robert Nyonzi jenda kwa njero Simba ni ngoma lazima na Sadio Kanuti Kanuti ni wabijanze mzamiri ya sini punda no kwa China mbele ya byose umutekano wo kudefanda ibindi bikuri kinyo araze nubwo ajya niyo ma goyese majari wa bigeze muteganya yari yambaye nomero itari hamazina nubwo bari rero ntigize teganya majari wa yari yambaye yamubaze nk'umukinyi wayo aratungurana ati nashaka majari wa amubanzamo majari nashaka ku mwanya na Sefu bombi babiri tugaruke mu kanya gato ubwo rero twarimo tuganira ku ikipe yitwa Rayon Sports n'uyu munsi ubwira ko ratize deyo umukino wa mbere zakina wa championnat ikazawukina na Marine